Zaturokoye umashi menshi cyane ubaha amashi menshi cyane muri abantu beza cyane muri abantu bubashywe cyane ubundi tuza gutarama muri Gitamadoni abaryoherwa muryoherwa ababyina mu byine ahose n'ahacu ntihagire umuntu ubabeshya ko badashobora thank you very much ambassador Seja mais 50 anos, aí a nossa
kabisa ndabona koko mwari buhoye. Mwari buhoye mumeze neza cyane. Ibise tumaze dutaramana reka dutarame koko.
Yeah.
azatwa munsi nyanja y'abanzi maze barohame mu maraso
Tushimira n'umusaza yitwa Timothy wahimbye indirimbo nziza cyane mumera amashyi menshi cyane hanyuma ubu ngiye kubashyira muri tuntu tumeze nka details mu zindi ndirimbo yitwa ngo iyo nama yari maze iminsi kandi ryavuzwe riratashye barushutse ku manywa y'ihangu abahungu b'inkotanyi cyane gira ubuntu nawe gira ubuntu gira ubuntu nawe gira ubuntu wawu bagize ubuntu baritanze baduhaye ubuzima bwabo dore batugejeje iwacu mana y'ijuru ubakire gira ubuntu nawe gira ubuntu twagiye twese gira ubuntu nawe gira dore rwigema yaritanze n'abahinga n'abajyana munyenge wese ati ndabasa nzikura z'u rwanda bagize ubuntu baritanze baduhaye ubuzima Isa mae, tu casa.
zikiri ngo kirari yose iratwiteze niba amasonga banditse igihe kigali kirarutse neza kandi kazubwiza ukirimira mbere mbere kuko wumva bagutaramiye maze weza amasuro Tira el señor el chingado Te moco, roco, cuincha, chaiti Yeah.
Yes. Got it.
Facebook.